Кафе Энерджи. Кафе Энерджи ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Кафе Энерджи yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Кафе Энерджи. Kiza kuri mwese mwakomeje guhitamo kumva Energy Radio radio kitegererizo radio irimo kutwumva bitewe naho wabuherereye ukabashize ku murongo runaka niba uri mu ntara y'amajyaruguru ndezera neza ko urimo kutwumvira kuri 88.8 n'ibicu 8 FM niba uri mu mujyi wa Kigali niba uri mu burasirazuba bw'u Rwanda cyangwa se uri mu majyepfo ashyira burasirazuba bw'u Rwanda ashyira urushinge rw'inyakiramajwi yawe kuri 93.3 hanyuma ku bantu bari mu burengerazuba ndetse n'uburengerazuba bushyira amajyepfo urushinge rw'inyakiramajwi yanyu ntirukave ku 107.3 ushobora kandi kuza kutwumvira kuri www.energy.rw aho wawe uherereye hose noneho ku isi bityo Energy Radio igakomeza kuba rudasumbwa uko ibirunga bisumba indi misozi Nina kwa Energy Radio ari rudasumbwa mu kukugezaho ibiganiro byiza kandi bikubaka. Ikiganiro twinjiyemo kitwa Cafe Energy n'ikiganiro ngaruka munsi kuva kwa mbere kugeza kuwa gatanu. Akaba ari ikiganiro cyakira ku mateka abantu babaye ndashyikirwa mu bikorwa bakoze bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu. Nge nitwa Nkindi Patrick. Muri ubu buzima tubamo kuva tuvutse kugeza aho tugeze uyu munsi wa none tubamo ubuzima tubaho tubamo ubuzima bwa buri munsi ariko ubuzima bwacu bukagenda buhinduka bitewe naho turi kwerekeza uko wavutse witwara cyangwa se ungana ibyo wabona gukira uruhinja ntekereza ko atari byo ubona uyu munsi bishobora kuba byarabaye bikeya cyangwa se byarabaye byinshi Jonzi cyo nuko mpamya ko ubuzima tubamo bugenda buhinduka buri wese muri twe ikintu aba yifuza nuko ubuzima bwe bwahinduka ariko bugahinduka bugana aheza kubera ko nta muntu numwe muri iyi si wifuza ko ubuzima bwe bwajya ahabi cyangwa se bwaba bubi uyu munsi ndashaka kuganira nawe by'umwihariko urimo kunyumva wowe umuntu wigeze kubaho ubuzima bwiza mu gihe cyashize ariko uyu munsi ukaba wumva wakwifuza no kubusubira muri ubwo buzima bwari bwiza muri ibyo bihe byashize kubera ko nyine impamvu wifuza kubusubiramo nuko bitakomeje kugenda neza nk'uko byahoze mbese hari icyahindutse hari igihe uzumva abantu bakubwira ngo ubuzima ni umuzenguruko cyangwa se burikaraga ngo ni nk'inzoka yirumye umurizo ariko burya akenshi biterwa nuko hari igihe ugera muri ubu buzima ukabona birasa naho isi irimo kukwikaragiraho arahantu ugera ukavuga ati noneho bindangiriyeho cyangwa se ni njyewe munyabibazo muri iyi si buriya numva abantu bakubwira ko impamvu babayeho nabi cyangwa se uyu munsi impamvu babayeho nabi ari ukubera ko babuze akazi n'icyo gukora nyamuneka ujye ushishoza neza ushishoje neza ushobora gusanga ahubwo bu bwabo ari bo babigizemo uruhare ari bo babigizemo uruhare mu mibereho yabo mibi hari ubwo wisanga ufite igihunga hari ubwo usanga ufite igihunga kumva ngo ni nkora akazi runaka cyangwa se ni imyenda ngese ngo umuntu wigize kumbona mbayeho neza muri ubu buzima uyu munsi nambona byarahindutse ntari wo mu rwamenyo cyangwa se ugasanga uri umuntu utemera kwakira uko uhagaze uyu munsi mu rwego rwo kugira ngo ukomeze kwihagararaho ukanga kwakira urwego uhagazeho cyangwa se urwego uriho uyu munsi ngo bigutere ishema ku buryo niyo waba uri gushaka uwagufasha yagufasha kubera ko nyine abona ko ibintu urimo yego birakubabaje ariko nyine wiyemeje kubyakira no guhangana nabyo uzi kubaho noneho mu buzima budashimishije cyangwa se butanejeje ariko noneho no guhangana nabwo bikakunanira ni ikibazo gikomeye uyu munsi mu kuganira ku cyatuma duhamya intego z'icyerekezo ku mibereho yacu cyangwa se mu mirimo yacu ndashaka kubanza
ko ubanza wowe ukaba wowe ubwawe cyangwa se reka tubanze tube batwebwe nanjye mbanze mbe nkindi wa nyawe ndashaka ngo ubanze wiyumve mu ijwi rikubwira ngo uri kanaka icyo twita inner voice mu ndimi z'amahanga rya jwi ry'imbere muri wowe cyo kindi bita umutima nkomanga umutima nama Ibuka neza tangira utekereze neza ngo ejo ninde ejo narinde cyangwa se iminsi yashize mu bwana bwanje mu buto bwanje ninde narinde uhe muntu nimba ari umuntu ugira amahane nyine urubunguwo nimba ari umuntu wifuzaga kugera ku ntego ze urubunguwo tangira utekereze ngo ejo narinde uyu munsi wa none ndinde ahubwo none se uwo nifuza kuba we ninde ikibazo nuko muri ubuzima tuba dushaka kubaho nkatwe nkaho nkaho hari abandi bantu ubuzima bwacu bushingiyeho tugashaka kubaho tukimva tudashaka kubaho nkatwe ahubwo tugashaka kubaho ubuzima abandi bantu bifuza ko twabashimisha muri ubwo buzima tukifuza ko abantu badusingiza twibagize ko twebwe ubwacu natwe ubwacu tutarimo tutarimo kwisingiza tutari banyatwe nyine sinzwe ndi kukubwira ko ukumva ntabwo ari wowe wanyawe ahubwo urashaka kubaho nk'akanaka kugira ngo bakanaka nabo bagusingize ushaka kubaho ubuzima wakagombye kuba urimo urifuza kubaho ubuzima nk'ubwa runaka urifuza kwishyira ku rwego runaka kubera ko ushaka ko abantu bakugaragiye abakuri hafi bagufata nk'uwo muntu nyine ntabwo wifuza ko bagufata nkawe ibi byose bihurizwa mu kitwa kwiyakira cyo twakwita ikita rusangiye cyo kwitwa kwiyakira kwiyakira rero ni imwe mu ntwaro zikomeye cyane zishobora kukuganisha ku nsinzi wifuza kubona cyangwa se ku nsinzi wifuza kugeraho hari ibintu bishobora kuba mu buzima bwawe ntugire icyo ubihinduraho cyangwa se wanabihinduraho ko bikagusaba kubanza kwiyakira ari ikintu gishobora kukubaho rwose nko kubura uwo wakundaga kubura kwirukanwa mu ishuri cyangwa se kuvanwa mu kazi nta kintu wabihinduraho ariko icyo biba bisaba ni ukubyakira nanone kandi niba ufite icyo wabihinduraho urugero niba ushobora gushaka kandi kazi cyangwa se ukaba wasubira mu ko wari urimo nyuma yo kugira icyo uhindura bigusaba kubanza kwiyakira hanyuma ukagira icyo uhindura icyo ngicyo nicyo kizatuma kizakubera intwari ikomeye cyane inzira nziza ikuganisha ku nsinzi wifuza kugeraho cyangwa se wifuza kubona nituvuga ibi ngibi byo kwiyakira ntugira ngo ni ukubivuga gutyo gusa kubera ko dufite urugero n'amateka by'umuntu wabayeho muri ubu buzima akagaragaza umuco usobanutse neza wo kwiyakira mu buzima bubi bumwe ariko uyu munsi wa none nyine turi ku mugaruko kubera ko yabaye umuntu w'indashyikirwa mu bikorwa bye yitwa Rigerson Kayira ni umwanditsi w'umunyamarawi ni umwanditsi w'ibitabo akomoka mu gihugu cya Marawi yagaragaje igisobanuro cyiza cyo kwemera kubaho ubuzima wakagombye kuba urimo cyangwa se ubuzima yakagombye kuba arimo kuko ndetse ngo ntibinamutere ipfunwe uyu mugabo yavutse mu gihe kitari cyiza rwose mu gihe kitari cyiza avuka mama w'umubyara afite ikibazo gikomeye cy'uburwayi ku buryo ngo atifuzaga ko yanavuka nyine mama we ntabwo yifuzaga ko uyu mwana yanabaho Legson Didimu Kayira ni umwanditsi w'ibitabo ukomeye nk'uko nabikubwiye yavutse mu mwaka w'1942 avukira mu gace kitwa Mpale na agace ko mu majyaruguru ya Saland aha ni muri Malawi yavukanye n'abavandimwe umunani mu muryango wagutse rwose urumva ko wari umuryango munini ariko nanone umuryango ukennye mu buryo buteye ubwoba ku buryo ngo ubuzima bwabo bwari ubuzima bwo kubaho nk'umuntu uzapfa ejo kubera ko nyine ibyo kurya byari ikibazo ndetse no kurera abana bangana gutyo urumva byari ikibazo ndetse cy'ingutu babagaho mu buzima kuvuga ngo ese ejo tuzarya cyangwa ntibizakunda muri uyu mwaka Didimu Kayira yavukiyemo ni ukuvuga mu mwaka w'1942 mama we yaje kurwara yararwaye bikabije yararwaye ku buryo byari bigoye kwita ku mwana yagombaga kubyara kubona ko yego ntabwo bidashoboka rwose yararwaye hari igihe umara nk'igihe ukamara nk'imyaka nk'ibiri urwaye wararembye waranegekaye muri iyo ngiyo ugasanga wenda nk'umwaka wa mbere indwara yagufashe utwite noneho indi myaka ukazabyara umwana ariko waranegekaye kweri kweri
ngo yabonaga rero bisa nk'ibidashoboka rwose kandi ngo akumva atajye adashaka no gutekereza ko uyu mwana yaba akeneye kwitabwaho kugira ngo akure neza muri rusange mbese nta kintu kimwe byari bimubwiye ko uwo mwana yari yaramaze kuvuka gusa ikibazo yari afite ukongeraho n'ikibazo cyo kubyara none ngo byaje kumurenga afata icyemezo kibi ndetse gikomeye cyane cyo kuvuga ngo uyu mwana nabyaye uru rubyaro ndumva nta rukeneye rwose afata uyu mwana Rigason wari ukimara kuvuka uyu ngo turi kuganiraho uyu munsi ajya kumujugunya mu ruzi rwitwa Didimo uruzi n'uruzi rwo muri aka gace bari batuyemo ari narwo rwatumye aza kwitirirwa izina yitwa Rigason Didimo Kayira usanga kubera imana uyu mwana ntago byaje kurangira ruhamye koko ntago byaje kurangira ruhamye muri urwo ruzi kubera ko hafi aho ngaho hari hari ngo umugabo wari uri kuroba w'umuturanyi yari kwirobera udusamake hanyuma aza kubona uwo mwana bamujugunye yihutira kumurohora yihutira guhita ajya mu mazi ajya kumurohora ashaka uburyo yamusubiza mama we n'uburakari bwinshi cyane ahita abwira nyina wa Didimo Kayira amubwira ati wamubyiwe ntabwo wakagombye gukora amabara nk'aya ngaya aya ni amahano kwijishura umwana uretse umubyeyi ndetse n'uyu mwana birumvikana ko ku mpande zombi buri wese yagombaga kugira igikomere mu buzima bwe buzakurikiraho kumva tekereza nawe uvutse ukakubwira ngo mama wawe yigize kujya kukuroha muri mukungwa cyangwa muri nyabarongo adashaka kubaho bishobora ko wakura waranze mama wawe cyangwa se n'abandi bantu muri rusange ku isi nanone kandi umubyeyi wigeze gutaka guta umwana ashobora gukurana igikomere kivuga ngo ese ku mwana wanjye nataye mana yanjye uretse iki gikomere ikindi kintu kigoye mu buzima bwe yagombaga guhangana nacyo nuko ababyeyi be batari barigeze biga icyo bakoraga ko hari uguca inshuro hirya no hino bashaka icyatunga umuryango wabo w'abana 9 wakongeraho naho bagabo bakaba abantu 11 mu muryango wari umuryango ubayeho mu buzima bwa gikene ni umwana utarigeze umenya icyitwa gukina n'abandi bana cyangwa se guhura n'urungano Didimo Kayira turi kugarukaho ni umwana akiri mutoya icyitwa gukina n'abana yari umurakare ibintu byo gukina n'urungano oya ntabwo byashobokaga kubera ko ngo igihe yarakiri muto cyane atangiye kugenda umwana utangiye kugenda atangiye gufata akabaraga mbese nk'umwana w'imyaka 5-6 wa mwana utangiye gushinga agahamya papa ngo yahise amwigisha uko batangira kwita ku bihingwa atangira kumwigisha guhinga kugira ngo azabe umuhanga mu bijyanye no guhinga amwe atangiye kumwereka uburyo bita ku bihingwa kugira ngo bikure neza ageze mu gihe cy'ubugimbi papa yamwigishije guhiga inyamaswa z'ishyamba noneho kugira ngo akomeze kumufasha kubona ibyo twakwita ko ari ibiryo bitunga umuryango mbese ku myaka ye y'ubugimbi yayisanze ari umuhigi mu bugimbi bwe ibyishimo yari ibyishimo yagize byari byo kujya kwa nyirakuru ngo akajya mucira imigani ibi ni byo byonyine iyo agarutse ku buzima bwe bwa cyana yibuka mu buto bwe akavuga ati icyo nibuka mu buto bwanjye ni imigani nagiye kwa nyogukura akayincira nta kindi nta gukina nta rungana afite nta mbese nta mateka y'umubwana yagize gusa yaje kugira amahirwe ariga yiga amashuri abanza aho ikintu cya mbere cyamubabazaga agera ku ishuri nuko bamuhimbye rya zina Didimo rikomoka ku kuba mama we akimubyara yarifuze kumujugunya mu mugezi wa Didimo bituma bamwitirira uwo mugezi yari umwana w'umuhanga uzi agaciro ko kwiga kuko nabyo yabibonye bimugoye no kujya kwiga yabibonye bimugoye kwa kundi nyine sinzi ukundi bisobanura gusa ariko twese turabizi muri Afurika n'ahandi iwacu mu Rwanda hari igihe umuryango wisanga mu bukene cyangwa ubwa ukisanga warakuriye mu muryango ukennye cyane hahandi no kwiga biba ari ikibazo nyamara wenda wagize amahirwe uriga mama nkubwira ngo uyu mwana wa yari umuhanga akamenya agaciro ko kwiga kubera ko ngo nabyo yabibonye bimugoye yaje kurangiza amashuri abanza afite amanota ya mbere niwe muntu yageze amanota ya mbere atitaye ku buryo yasirizwaga n'abana bamusereza ko ahora mu twenda tumwe tudahinduka natwo twacitse n'udukweto bimeze gutyo ahubwo akemera ko ari bwo buzima arimo bikamutera kumva akomeye mu ishuri agahamya ibitekerezo byo ku masomo hanyuma aza kubona amahirwe yo kujya kwiga muri kaminuza cyangwa se amashuri yisumbuye mu ishuri ryitwa Livingstonia
gukura uki gukura mu buzima bubi ukiga mu buzima bugoye ariko ukakiruka ukemera gushikama ukemera guhangana n'ubwo buzima nibyo byatumye abona amanota ya mbere ndetse binamuha amahirwe kujya kwiga mu ishuri ryisumbuye rya Livingstonia. Iri shuri naryo rifite amateka akomeye kuko ryashinzwe mu mwaka w'1894 ryitirirwa Livingstone wavumbuye isoko y'umugezi wa Nili. Ni ikigo cyari gifite intego igira iti I will try, nzagerageza. Akigera akirangiza amashuri yisumbuye yifuje kuba mwarimu kugira ngo nawe ajye aganiriza abanyeshuri uburyo bagomba gutwaramo ubuzima bwabo, gusa ngo ntago byaje kumuhira kuko yari ataragera ku myaka yo kwemererwa kuba mwarimu. Ushobora kumva ko yize akanarangiza ukagira ngo byari byoroshye. Yego, birashoboka kumva ko wabyumva gutyo, ariko buri munsi ngo yakoraga urugendo rw'ibirometero 12 kugira ngo agere ku ishuri. Koraga ibirometero 6 agiye kwiga agahongera agakora ibindi 6 asubira mu rugo, urugendo rw'ibirometero 12 buri munsi. Akimara kubona rero ko kuba mwarimu bidashoboka kubera ko yahagarara yari afite n'imyaka yari atarageza ku rwego rwo kuba mwarimu, yagize icyifuzo benshi munsi wa none bita ubusazi cyangwa se guta ubwenge. Abo umuryango we baramuseka ndetse n'abazo umuryango yavukiyemo bamuha urw'amenyo. Ngo yaje gusezera mu rugo ndetse abwira n'umuryango, abwira abagize umuryango ko agiye kujya kwiga muri Amerika, bose nta kindi bakoze uretse kumuha urw'amenyo. Ubundi amaze kubareba arabitegereza afata inshoka yitwaza impamba ndetse ngo ashobora kufasha mu gihe cy'iminsi mikeya mu nzira y'amaguru, yitwaza nanone ikarita y'isi kuko yari yarize mu mashuri yisumbuye, ndetse ikindi kintu yafashe ni Bibiliya. Ni ukuvuga ngo yafashe Bibiliya, ikarita y'isi, afata inshoka ndetse n'impamba yagombaga kumutunga, afata urugendo rwerekera muri Amerika n'amaguru. Nshobora kubivuga gutyo kavuga uti nkindi arimo arakabye, ibi ntago bishoboka. Ariko bivuga ko ngo yakoze urugendo rw'ibirometero 800 birangira anyuze mu gihugu cya Uganda, va muri Malawi n'amaguru wambukire muri Uganda, aho yakomeje kuba ubuzima bubi bwo gushaka icyo yakora ahantu hose hashoboka. Umva yageraga mu gihugu agahita hashaka akazi akabasha kubaho akabasha kubona udufaranga duke agakomeza n'amaguru, biza kurangira ageze ku cyambu cya Misiri. Uko yakomeje kwirwanirira nyuma yaho yaje gukora urugendo rw'ibirometero bisaga 2500 yerekeza i Khartoum muri Sudani. Akigera muri Sudani ngo yise ashaka ahari ambasade ya Amerika muri icyo gihugu, maze abatekereza urugendo rwe rwo gutura muri Malawi kuva mu cyaro cya Malawi agenda n'amaguru akanyura mu bindi bihugu kugira ngo azabone uko agera muri Amerika agiye kwiga kuri Bruxelles yarahawe, ariko akaba agomba kwishakira itike bikarangira yatike ntayabonye, afata umwanzuro wo kujya muri Amerika n'amaguru. Akimara kubwira abo muri iyo ambasade ya Amerika bari yarasanze aho ngaho, amaze kubabwira iyo nkuru babyumvise vuba, bamufasha kumuhuza n'abantu bari baramwemereye ya bourse. Ambasade rero yamufashije kubona ibyangombwa ndetse n'abamuhaye bourse bamwemerera kumufasha kuri buri kimwe, nyuma yo kumva imvune yagize kugira ngo urugendo rwe rwose rubashe kugerwaho, cyangwa se imvune yagize muri rwa rugendo. Yagiye mu gihugu cy'inzozi ze aho yahoze yifuza kugera, abenshi batekerezaga ko ari ugutekereza ibisa nk'ubusazi kujya muri Amerika, nibishoboka ni ibintu bigoye. Byaje kurangira agiye kwiga muri Amerika, yiga muri kaminuza ya Washington ndetse nyuma aza no gukomereza no mu Bwongereza. Ahantu hose yagiye anyura, inzira zose yanyuzemo, intwaro yose, intwaro ikomeye yari afite muri we, ikintu cyamuteraga imbaraga yari ijambo nzagerageza, I will try. Wibuke yabikwiye ku kigo cy'ishuri yigagaho muri secondaire, aho cyari gifite intego igira iti nzagerageza. Yaje no kwandika igitabo kivuga ku buzima bwe akita I will try, cyangwa se nzakomeza kugerageza. Urugendo rwe ushobora kurukubira muri iyi interuro cyangwa se muri ibi byiciro. Urugendo rw'ibirometero bisaga 3000 n'amaguru mu gihe cy'imyaka 2 ashaka uburyo yakabye inzozi ze. Ubu nguwo yitwa Kayila, umwana wagembye umwambaro w'ishuri kuko ari wo mwiza yagiraga, uyitwa Kayila. Umwana wajugunywe mu mugezi akimara kuvuka kubera ko atarakenewe yitwa Kayila.
nibindi byinshi wavuga ko byagakwiye kuba byaratumye ajya mu buzima yisanga mu buzima adashobora rwo adashobora kwakira kuba mu byose bibi wo yitwa Keira gusa ibyo byose nta kintu kimwe byahinduye kubera ko yaje kwandika igitabo yitwa I Will Try ndetse nasohora nibindi bitabo byinshi nyuma yaho yandika inkuru zari zikuyemo zibikubiyemo zatumye nuwari president w'igihugu akomokamo avuga ko atazigera yemerera uwo murwanyi ariko birasekeje koko Perezida wari wo muri muri Malawi akimara gusoma ibitabo no kumva inkuru y'uyu mwana yaravuze ati uyu muntu urwanira ubuzima kuri uru rwego uyu murwanyi uharanira ku buzima bwe bugenda neza kuri uru rwego ndamuciye mu gihugu ntazigera agarukamo kuko byanatuma uyu nguyu yageze inaha byatuma Amerika ku butegetsi uyu mugabo rero yaje gupfa mu mwaka wa 2012 ubwo yari afite imyaka 71 y'amavuko I Will Try niyo ntego ya buri kimwe niyo ntero ya buri kimwe kuri buri kimwe cyose yashakaga gukora cyangwa se yakoraga ariko se urimo kutwumva nshuti yanjye urimo kunyumva muri aka kanya mu byukuri iyi si inkuru wagakwiriye gushingiraho ibitekerezo biganisha ku guhamya intego z'icyerekezo mu mibereho yawe ntabwo ari inkuru y'impimbano andika www.acheton.com urasangaho iyi nkuru y'uyu mugabo wabayeho gutya ntabwo ari inkuru mpimbano andika www.acheton.com urasangaho iyi nkuru none ubuzima bwaraguhindutse burakubihiye buragushaririye kubera icyo utumva ushaka kuba uwuriwe kubera icyo umva udashaka kubwakira ahubwo ngo urwanirire gushaka kuba wabuhindura cyangwa se wagira icyo uhindura nibyo wenda barakurikanye ku ishuri cyangwa mu kazi ariko si igisubizo cyiza ni ukwishora mu biyobyabwenge cyangwa kwiyandarika nibyo wenda wakoze wigize gukora ikintu kitari cyiza mu buzima ariko uracyafite amahirwe yo guhindura ari gishobora kwisanga uri nk'umukobwa wenda wabyaye umwana atateganyije ukumva bw'abantu bose bazi ko nabyaye umwana buriya hari ukuntu bamfata nawe ugashaka kugendera muri icyo kigali cyo kumva ko hari ukuntu bagufata banza ubyakire hanyuma nimba ushaka guhamya intego z'icyerekezo mu mibereho yawe ubanza wakire ibyo bintu byakubayeho hanyuma utere intambwe kugira icyo uhindura ureke kwigira undi muntu utari we kugira ngo ukunde ugaragare neza utangire wirwanirire rimwe na rimwe ugashaka kubikora mu buryo butari bwiza kubera ko ngo utabayeho ushaka kubaho ngo reka mbeho bambone bamvuge neza ugashaka kwambara neza imyenda udafitiye ubushobozi bwo kwigurira ahubwo ugashaka kwambara imyenda waguriwe n'abandi bantu kandi rimwe na rimwe bishobora gutuma wisanga mu ngeso zitari nziza ugashaka kubaho uri umunywari umugi uri umukoresha ibiyobyabwenge cyangwa se uri umuntu ugira umugizi wa nabi kubera ko ngo kubara kwirukanye ku ishuri ntabwo bashije kugira amahirwe yo kurangiza ishuri ubwo buzima kubyakira byarakugoye nyamuneka ufite byinshi wahindura ntabwo abantu bose babayeho muri iyi si ari abantu bize ku rwego rwiza yego ntabwo tunganya ubumenyi n'ubushobozi ku bijyanye n'amashuri twize ariko nanone kwiga kubaho neza ni ukwiga kwiga kwiza ni ukwiga kwakira kubaho ubuzima ubuzima bufite intego iga kubaho muri situasiyo iyo ari yo yose iga kubaho mu mibereho iyo ari yo yose umenye uko uyakira ndetse n'uko wirwanirira kugira ngo uzayivemo ari niba ari mbi uyigumemo nimba ari nziza ugume mu mibereho myiza nimba ari byiza mu mibereho mibi ubisige ubihunge witinye gukora ikizatuma ubona icyo kurya uyu munsi wa none ndetse ngutaje kwibaza ngise ngo barambona gute abantu bari bazi ko nkora akaza kanaka nibabona bihagaze ngo nkatangira kujya kumba amatafari wese bari bazi ko niga none dore bigenze gutya iga kubaho ubuzima bwa nyabwo ubuzima ubuzima wumva wishimiye iyi ndwara yo kumva ushaka kubaho ubuzima butari ubwawe ni indwara ishobora kugusiga ahantu habi mu rwego rwo guhamya intego z'icyerekezo mu mibereho yawe cyangwa se mu buzima bwawe igakwakira ibintu hanyuma ugerageze kubihindura nitwa Nkindi Patrick reka nkwifuriza kugira umunsi mwiza tuzasubire ku munsi w'ejo mu kiganiro Cafe Energy wirirwe neza Café, Energy.